reka mbahe ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV nizere yuko ibiganiro byabanje uyu munsi wose byabanogeye mu kanya gashize havuye muhirize habanjemo ba papi nizere ko ndetse n'ibindi biganiro byagiye bibanza harimo ibiganiro bijyanye n'iyobokamana nizere ko byose byagiye bibanogera uyu munsi ni ku cyumweru tariki 6 umwaka 2020 turi mu kwezi kwa 9 isaha mumaze kuyimenyera ku munsi wo ku cyumweru kuva ku isaha y'isaa 10 kugeza ku isaha y'isaa 11 ko tuba turi kumwe na Rewu ikaba sendika iharanira uburenganzira bw'abakora mu bucukuzi muri mine ndetse na kariyeri iyi saha iba ari iyabo nk'uko maze kumenya ngiye ndi kare akayura ariko ntabwo ndi njyenyine tuba turi kumwe n'ubundi n'umuntu uturutse n'undi muri Rewu nyirizina bwana kweri Jean Marie Vianney nawe muramuzi nkeka ko nta byinshi nza kuvuga kuba maze kumenyera Eh murakoze cyane. Ya ubwo iminsi yari baye myinshi utagera hanga. Ya hashize igihe twari turi mu kazi kenshi. Yego. Rero hagiye byangoma kwaza n'abagenzi banjye. Akariho bazahana ariko turaho. Yego. Bagenzi babo bajyaga bakuvunisha ariko ino saha nabonye ari sawa cyane mu fite uburyo mu mara yisaranganya ibintu bikagenda neza cyane. Tuba dufite ingingo nyinshi tugenda tuganaho zigiye zitandukanye. Uyu munsi ubwo ngarutse na Jean Marie benshi mwajyaga mumubaza cyangwa se mumumbaza bya bibazo bigiye kongera bigaruka. Bari barakubuze turaganira nk'uko abantu bamaze kubibona turaza kuganira ku makosa aremereye mu kazi ndetse n'uburenganzira ikigo kigira cyo gushyiraho yacyo ariko mbere y'uko tujya muri ibyo ngibyo mbere na mbere ahubwo reka tubanze twibutse abantu sendika ya Rewu icyari cyo ndetse n'icyo yaziye ku Banyarwanda cyane cyane abakora mu bucukuzi bw'agaciro semire na kariyeri Ya murakoze sendika Rewu ni amagambo ahimye y'icyongereza mu magambo arambuye ni Rwanda Extractive Industry Workers Union yego na akaba ari sendika iharanira uburenganzira bw'abakozi bacukura muri mine na kariyeri mu Rwanda sendika nyiraga abantu benshi iryo jambo bakunze kutaripfa kurimenya vuba cyane yego ariko sendika ubundi busanzwe ni ishyirahamwe ry'abakozi bishyira hamwe bakora umurimo umwe kugira ngo bakore umuyoboro wo kunyuzamo ibitekerezo byabo bigamije mu gukemura ibibazo bahora nabyo mu kazi bitewe n'akarengane bagira kajyana n'iby'itegeko ry'umurimo riteganya iyo bidakurikizwa n'abari mu kwerwa akarengane rero itegeko ry'umurimo rikaba rigena uburyo umuntu yinjira mu kazi uburyo afatwa agezemo n'uburyo umuntu asohoka mu kazi muri mine rero mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri n'imicanga n'amatafari n'amabumba biriya byose niho ni abakozi tuvugira mu rwego rw'igihugu ngenda umunyabanga mukuru wungirije nkaba n'umunyamategeko wabo mu Rwanda akaba ari urwego rwagiyemo abakozi bagenda binjiramo mu kajagari iki tegeko riteganya mu kwinjira mu kazi bo binjiramo mu kajagari bageramo ingaruka zivamo ni nyinshi cyane bagafatwa mu kajagari bigakiza umukoresha bigakenesha umukozi ukora mu kubera ko binjiye mu kajagari nyiri kumukoresha agafatira mu kajagari abakozi akaba hari ibintu bima byinshi iyo winjiye mu kazi rero udafite amasezerano y'akazi nuko ari cyo kingenzi kigomba kubaho no mu itegeko ry'umurimo ryasohotse mu 2018 mu kwa 8/2018 igitegeko ry'umurimo wari riteganya ko umukozi wese yinjiye mu kazi agomba gufata amasezerano n'akazi biri mu ngingo ya 11 ya 12 ku buryo amasezerano kandi agomba kuba yanditse atanditse akaba atagomba kurenza iminsi 90 impamvu amasezerano abaho ni iki ni ukugira ngo umukozi yinjire mu kazi azwi agire ikimuhuza hagati ye n'umukoresha bityo icyo amategeko amuteganyiriza y'umurimo nayo nacyo akibone iyo rero ntabyo afite ibyo muteganyeze ni ibiki ni uko bisaba ko ugomba guhembwa biciye kuri banki muri ubucukuzi bwacu rero abenshi bahembwa mu ntoki kandi ugomba guhembwa nibura hashize ukwezi abenshi bahembwa ku gatandatu gatatu bakatanu mu ntoki ayo mafaranga akagenda akanywera ingaruka iyo ni ingaruka ya kabiri ingaruka ya gatatu ni uko umukozi agenda yakomereka umukoresha ahubwo ati genda yirwarize kandi itegeko ritegeka umukoresha gufata umukozi ukamutwara kwa muganga ukamukora ibyo ugomba kumukorera by'ibanze kugeza igihe noneho bamuhaye ibitaro cyangwa se ubundi buvuzi bukurikiyeho buvuzwa nanone bwishingirwa na n'ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize bw'abakozi iyo wa mukozi wamuteganyirije mu buryo bwa mu kigo cy'ubwiteganyirize bw'abakozi cyari bakitaga cye sosiyali ubu ngubu babyita RSS iyo utabikoze itegeko rivuga ko
amafaranga yose amuvuza yose ugomba kuratanga ijana ku ijana abakoresha ruko kuko abakozi batabizi ibyo bintu iyo umukozi akomeretse umukoresha amera nk'umwirukanye ngenda uzivuza umukiruza agarukiye kandi byari inshingano zo kumuvuza hanyuma bakageraho cyose se izamwivuriza RSS bari izamuha ibisigaye kuko byose batarabikoze n'amasezerano atanamukata amafaranga ya RSS bituma rero umukozi agenda agapfira mu buryo iyo yitabye imana hari amategeko agena uburyo umukozi yitabye imana abona ibyo bita ibyo agomba kubona impozamarira biri mu iteka rya ministeri rishyashya muri atimo turavuga no kumushyingura amafaranga yabyo ingano yabyo ibyo byose biba birimo noneho rero yakwitaba imana bakamwita umujura bigatuma nta na kimwe abona n'umuryango we ukabibabariramo yego ni byinshi rero ingaruka zose yewe n'amafaranga bahembwa ku kiro babaha abantu n'amafaranga batumvikanyeho urugendo ugakora ukihanyagura hanyuma ukwesha akaguha amafaranga yishakiye bo bakagenda bagakira abakozi bakagenda bakabona ibyo byose rero izo ibyo byose byatumye tubigaragara ko abakozi b'umucukuzi barengana hari nabirukanwa amaze kugera ku kintu kizo akirukanwa ntibanaguhembe ukabura kuregera nguko sendika rewe yavutse mu 2014 ihabwa ubuzima gatozi inama ya ministeri yateranye mu kwa 12 iki gihe noneho rero tubona ubuzima gatozi misiyo niyo kuza kurenganura abakozi niyo kuza gutuma umukozi w'umucukuzi yumva koko ari umukozi nk'abandi kuko itegeko rimugena kwitwa umukozi nk'abandi akabona ibyo agomba guhabwa agakora amasaha y'akazi yabigenewe yakora ikenga akayishyurwa ngira ngo nabisobanuye ubushize rero noneho n'uburyo birukanwamo nabyo bikaba bifite ukuntu bigenwe ni mu rwego rero twahereye imbere dusobanura itegeko ry'umurimo uyu munsi wa none hakaba hari noneho mu itegeko ry'umurimo ryasohotse harimo n'amateka amateka ya minisitiri w'umurimo twari dutegereje nayo yaraje irahageze tukaba tumaze igihe tuyasobanura uyu munsi wa none rero nkaba ari umunsi wo gusobanura nyine iteka rya minisitiri nimero 002 akarongo 19 akadomo 20 ryo kuwa 17 z'ukwa 3/2022 rigena amakosa aremereye mu kazi ngira ngo ubwo twanyaga tugana twabigeragaho ukambwira ngo bizagenwa n'iteka rya minisitiri exactly uko mu itegeko handitsemo ngo ry'umurimo handitsemo ngo ikosa rikomeye mu kazi ni ikosa umukozi yirukanwa mu gihe kitarengeje amasaha 48 uhereye igihe rimenyekaniye itegeko rya 2009 ryavugaga ko umukozi yirukanwa mu masaha 48 uhereye igihe ikosa ryakorewe uyu munsi wa none hari abantu benshi bakirimo kubyitiranya batazi ko abantu bagahinduye bakavuga ngo uhereye igihe ikosa rimenyekaniye bitandukanye no kuvuga ngo uhereye igihe ikosa ryakorewe hari abantu bakoreye ikosa uyu munsi rikomeye agasaba imana niba ari umugisha niba ari gusenga niba ari iki yari ritamenyekane byongere byikube iminsi ibiri niyo imaze kuba muri itatu iyo mwirukanaga byisabwa ko mwirukaniye arenganye icyo gihe ukagomba kumuha ibyo bita impozamarira yego wajya mu mategeko usanga ukorera ku muntu uyu munsi wa none hari abantu benshi bazi ko ibyo bintu bitahindutse handitseho ngo guhera igihe rimenyekane ushobora gukora ikosa uyu munsi rikamenyekana hashize amezi abiri cyangwa umwaka aho rimenyekaniye bagakora inyandiko mvugo umukoresha akayikora byarangira uwo munsi babikoze bakabara amasaha 48 bakwirukana so itegeko iri teka rero tuvuze ririho ubu ngubu iryo rigena rishyiraho urutonde rw'amakosa akomeye icyo bita amakosa akomeye mu gifaransa ni faute rude cyangwa se grosse misconduct mu cyongereza umukozi iyo arikoze bituma habaho iseswa ry'amasezerano n'umurimo nta nteguza integuza mu byibuke ko twari babwiye iyo utaramara umwaka mu kazi baguha integuza y'15 iyo bagiye gusesa amasezerano yawe iyo warengeje umwaka baguha integuza y'ukwezi ibi rero iyo ikosa warikoze bagusezera nta nteguza iyo bivuze integuza ni ukuvuga ngo nta n'amafaranga uhabwa imperekeza nta nayo integuza kuko ni ikosa yego bo rero ngiye kubabwira mu ngingo ya kabiri y'iryo teka amakosa 15 afatwa nk'amakosa akomeye atuma uhita wirukanwa mu kazi iyo wayakoze yego noneho rero kugira ngo abantu ibitari muri ibyo ngibyo bikaba bitari no mu mategeko yihariye y'ikigo ntabwo bifatwa nk'amakosa akomeye niho usanga muri mu bintu tubamo by'abacukuzi usanga umukozi bamwirukanye ngo yakosheje bagahita bamwirukana tukabwira umukoresha uti icyo wamwirukaniye ntabwo
cyemerewe kwirukanirwa yego ntanteguza yego ni ikosa rihanwa ibiciye mu ngingo ya 42 y'itegeko ry'umurimo iyo ivuga nyine uburyo hano umukozi genda kwandikirwa yanangizwa nabyo ingingo ya 42 twa narayisobanuye iyo mu itegeko ry'umurimo iri niteka turimo turavuga hakaba niteka n'itegeko yego iyo ngingo ya 42 ivuga ngo uburyo umuntu hanwa mu kazi iyo yakoze amakosa bwa mbere haba icyo bita kwihanangiriza mu magambo yego ibwa kabiri hakabaho kwihanangirizwa mu nyandiko ubwa gatatu hakabaho guhabwa iminsi 8 ukajya kwicara mu rugo udakora utanahembwa bwa nyuma hakaba kwirukanwa bisaza amasezerano bakirukana ngizo etapu umuntu anyuramo urimo guhana umukozi mu kazi yego ubundi uburyo bwo guhana umukozi mu kazi n'ubu ngiye kubabwira ni igihe wakoze ikosa ryitwa ko rikosa rikomeye ku buryo utiri guca muri izo nzira zose ugahita ugira ute ugahita umwirukana nibyo rero biri muri iteka rya minisitiri mbere yuko utangira ubwo najyambwira abantu ngira ngo telefone mo barazibonaho bashobora kuza gutangaho igitekerezo cyangwa se ikibazo ni kuri 0786 6685 03 iyo nimero mbabwire ko iri no kuri WhatsApp ushobora no kuba noneho wanayikoresha wifashije WhatsApp yacu kohezaho ubutumwa cyangwa se ushobora kuba ufite igitekerezo cyangwa ufite ikibazo ushaka kubaza Rugana ko Jean Marie Vianney iyo nimero 0786 6685 03 turaza kuba umwanya muhamagare ariko abohereza ibibazo byo batangira kubyohereza cyane cyane no kuri WhatsApp ino nimero iriho ngira ngo naguha umwanya noneho ugakomeza gusoma mu rwego rwo yakoze cyane n'ubwo rero nyine iriteka noneho tuvuga byo nimero 002-19-20-20 ryo kwa 17/3 byose yasohotse ejo bundi imbere ya COVID gatoya yego kubyo hari n'amakosa abakoresha bagiye bagwamo bataze amateka kandi COVID yaraje nayo itukubitamo hari ibintu byinshi twagiye dusobanura kugira ngo abakoresha batagwa muri icyo kibazo ayo makosa rero akomeye irya mbere ni ubujura iyo tuvuze ubujura mu kigo ufite ibimenyetso ko umuntu yibye uramuhagarika kandi ugomba kubikora wizeye ko najya no gukorega mu rukiko kwa muhagarike umurenganya ugomba kuba ufite ibimenyetso wakusanyije we mukoresha bigaragara ko umuntu yibye cyo kurugize n'amahirwe akabyemera byaba ari amahire iyo atabyemeye ufite ibimenyetso bifatika byose uramwirukana nubwo utemereye gushinja umuntu ubujura ubundi umuntu ushinja umuntu icyaha cy'ubujura nk'iki ngiki ni umucamanza so rero iyo umukozi yakoze iryo kosa akaba ufite ibimenyetso yego hari uburyo bwiza ubundi umukozi avuze ati ndabyemera reka ubundi umukoresha yagombye guhita kureka musanzwe kugira ngo icyaha cyo kwitwa umujura abishingireho atanze n'ikirego yatanze n'ikirego paranagukatiye hari ukuntu umuntu avuga ati rero mu buryo bwiza twakoranye umwe na bumwe yemera iki kintu tugusezere tukujyanye mu nkiko akaba yagusinyira hari abaruhanya hari abahakana ariko ibyo byose ubujura ufite ibimenyetso wamufatiye mu cyuho yafashwe n'abamushinja bahari banasinye n'ibimenyetso bindi bifatika icyo gihe uramwirukana mu masaha atarengeje 48 yego cya kabiri icyo bita uburiganya cyangwa se fraude fraude ni uburiganya ushobora guhamagara umukozi agashaka azana diplome cyangwa perimi z'impimbano mu kazi ukamuha akazi rwose kera wazabimenya aho ubimenyeye aho ubimenyeye nibwo ugira ute nibwo umwirukana aba yarakoze hari ibyo bita kurwanira ku kazi ibyo ni ibisanzwe umuntu urwaniye mu kazi hari uwo ugeze gutubaza ati umuntu mbese umuntu agututse cyangwa akakwiyenza we ntiwamwishyura ibyo n'ubundi biba muri bya bindi itegeko mpanabyaha mu Rwanda naryo ryanga itegeko mpanabyaha mu Rwanda iyo wishyuriye iyo umuntu akwiyenje umuntu kumurega hanyuma rero ukemera ukanitwa n'imbwa kuko hari igihe umuntu agutuka akakwandagaza ukagutereka nemere niswe imbwa none ahangaha ariko nanjye nzakoresha ubutabera uko nujya kwihanira biraza kuvuga mu kibazo so kurwanira ku kazi umukoresha wafashe mu Rwanda rwose bahita babirukana kuko igituma urwana cyagombye kuvamo kubanza kubiregera komite ya disipuline mu kazi bakagera ku mukoresha wa wundi ubwo wakwiyenje akaba yahanwa
icyakane n'ukunwera ibyo bwenge bisindisha mu kazi byo binumvikana wanwerema ibintu inzoga kanyanga rumogi byose byo bwenge byose muri rusange barakwirukana icyagatanu n'ukuburi ku kazi wasinze cyangwa wanyibyo ibyo byo bwenge iyo wasinze rero ikibazo gihari nuko abenshi ravuga ati narko test mfite bwo kumupima ashobora kubihakana bisaba nanone kuba we mukoresha gukora attention umuntu ashobora kuzanyweye cyangwa afite ibyo yakamugika mu mumuraho utakoresha ubwenge bwawe butuma kuko ibyo bintu bifite ibimenyetso wamwirukana umukozi akazajya gukorega akazagaruka bitakimuriho kwe bukiye mu gitondo byagiye ubwo kuri izo ngingo ebyiri niba ndi kubyumva neza zikurikiranya hari ukubinywera ku kazi hari no kuza noneho wabinyoma kubinywera ku kazi abagize amahirwe ahita afotora yafata ibimenyetso yego ariko kuba yaje yanyweye umuntu waje basinze mu kazi kupima ubusinzi udafite ikintu kibipima kuko nubwo imodoka uzuka abo polisi babipimisha ku teste kandi banakwanyweye kugira ngo yandike dogere baguhana bisaba kuba ufite ibimenyetso bisaba umukoresha kwitonda hari abo babirukana bwa gitondo rwose yambaye neza akavuga ati nje kubaza impamvu mwanyirukanye umukoresha ugasanga byajya mu nkiko nyine ugasanga ubuze ibimenyetso ugasanga uratsinzwe icya gatandatu ni ugukora inyandiko mpimbano falsification nibyo wikoreye urabyaye ndibyo kuzana dokima zituzuye ushobora kwitwa uburiganya ushobora kujya muri izo nzima mpimbano hari n'ibindi mu kazi bakora byinshi cyane ushobora gukora fagitire ukayihimba yego bakaguha amafaranga yo kujya kuri misiyo wagerayo bagugeneye ashambure ya hoteli ni 20-30 ugahimba inyandiko zerekana ko yarimo kwenda birariye mwa bitanu kugira ngo nawe usagure gura umufuka w'ibishyimbo cyangwa ibirayi ushyira urugo rwawe ugasanga nagugize ikibazo cy'uko wahimbye izo nyandiko bakabibona cyangwa esansi bari kunywa ukumvikana n'umupfu wa piste utuntu two ni iyo bagufashe barakwirukana ibyo ngibyo nabyo biba birimo kuko ubwo hazamo n'ibindi bintu bindi implication zindi icya karindwi ni ivangura iryo ryo ryose ku kazi ivangura ku kazi rero waba uri nka supervisor cyangwa uri mu gapitan cyangwa uri chef washatse ntuza ugasanga hari abantu urimo kurutisha abandi amahirwe bityo kuko mu ngingo ya 9 y'itegeko ry'umurimo habaho nyine kurinda umukozi ivangura iryo ryo ryose ryo mu kazi hariho urutonde rw'ubwoko bw'amavangura kugeza ubwo barangiza bavuga bati abakozi bakora akazi kamwe muri iyo ngingo bakora umurimo umwe ubundi bagomba kuba bafite n'umushahara ungana iyo ngingo rero yaje gutuma nibura abantu bakora akazi kamwe bagomba kuba bafite umushahara ungana nibura uwo batangiriyeho ku buryo rero iyo umukozi muri umusumbisha undi mu kazi bikaba byagaragara ko abakozi babasumbishije abandi tuvuge nkawe ubigena hasi ukabishyira nka shefu wawe mukuru agasinya wowe babikoze nka HR ushobora gusanga uzize icyo bita kuvangura abakozi mu kazi bashobora kukurega ivangura mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko biri mu itegeko yabahubwa uburenganzira bungana icyo gihe umukoresha ushobora kwirukana nta nteguza ibyo byo ni ikosa rikomeye cyane icya munani ni uguhuza undi ku nkeke bifitanye isano n'imibonano mpuzabitsina agita sexual harassment imibonano mpuzabitsina hari imibonano mpuzabitsina uguhuza umuntu ku nkeke ni ukumutoteza mu by'ukuri ugatoteza umukozi uhagamije imibonano mpuzabitsina hari ukumutoteza umuhama gahunda yo kuza ku kazi ku minsi itari y'akazi cyangwa gusigara ku kazi ku masaha abandi batashyeho cyangwa se kuzana raporo aho utagomba itari ku kazi ngo ayigusangisha ahantu umukozi yakwanga ukamutota urananiranye bikazagaragara ko aricyo kintu washaka cyangwa se uwagize kumushukashuka bigera ku rwego rw'uko mugera ahantu urayimubwira arabyanga amaze kubyanga icyakurikiyeho nuko noneho usigaye umutoteza mu kazi icyakoze cyose kumucunaguza ukamanda ibintu adashoboye gukora ufata ibintu bihindure mu cyongereza turabikeneye cyane byihutirwa kandi se uzi urimi cyane uri aho ngaho ufata ibintu bitwara i Kigali kandi dukeneye ko utugarura igisubizo kandi umutumye amasaha mu by'ukuri yarenze ku buryo ubona umuhakazi adashoboye cyangwa se akamugoye yaba atari umuntu uzi gusobanurira abandi icyo ari mu kuzira bimwe by'isoni z'abanyarwandakazi akaba ari ikibazo ariko umuntu uzi ubwenge niwe mpamvu dukangurira abadamu bo mu kazi cyangwa se abagabo nabo baba bafite ibibazo wenda barasinga
ukabuza aho byaturutse ufite n'imenyetso ko ari cyo guhora ushobora gushaka ukuntu bikusanya biri mu ngingo ya 7 y'itegeko ry'umurimo uburyo ushobora gusezerera mu kazi bigafatwa nk'uko nawo wirukanwe yego nta arengana yego icyo gihe ushobora guhabwa iby'ingenzi byose bihabwa ubundi yusezeye mu kazi nta kintu uhabwa ariko umusezeye mu kazi kubera ko bamujujubije kugera justice harassment ni mu ngingo ya 7 y'itegeko ry'umurimo ho uwo muntu agira ate ararenganurwa yego so irero guhoza umuntu ku nkeke ifite nyisaba n'umuntu umuze bitsina bikoze gukorwa n'aba chef de chantier abakuri yabande ba supervisor ba gapita uyu defite ibimenyetso uyu fite imenyetso urabivuga umuntu bakamwirukana icya 9 ni ugusaba cyangwa se gutanga cyangwa se kwakira ruswa cyangwa indonke ibyo biranasanzwe kubona akazi ahantu kubaza gutanga akantu akamafaranga ngomba gutanga buri kwezi nk'amezi atatu wemereye umuntu wakwinjijemo ibyo bintu byose kamara amezi atatu udahembwa hari ugusaba uwitsabwe nawe witanze ubwabyo yego cyangwa ukayakira nawe ibagira bate bara birukanwa mushobora kwimwe muri rukanwa yego icya 10 ni ukonyereza umutungo nyeza umutungo biri muri ibyo byose twavuze bisanzwe ibyo biranumvikana icya 11 ni ukubona cyangwa gutanga mu buryo butemewe amakuru y'akazi y'ibanga jebero birumvikana hari ibintu mu kazi utagomba kuvuga umukozi wese agomba kugira ibanga ry'akazi ibintu ushobora gutanga nimero ya kontanu wisakaza ahantu hose mu gihe cyo tegeko nabonye rikunda no kuba mu mategeko y'imbere mu kigo yes imbere mu kigo yeah hanyuma rero ariko none bigasaba umukoresha kwitonda mu mategeko yihariye y'ikigo ugomba kwerekana icyo bita ibintu bigomba kwitwa ibanga ry'akazi bakubaje mu boss ariye ngo uyu munsi yarenumisha bwo yagiye mu nama kwa meya mu karere ngo byo yivugiraga iki ngo ngishira ngo ubugira icyo mba nagiye kandi ibyo ntabwo ari ikibazo ugiye mu nama ya karere wampaye nimero za DAF wanyu wazitanga ngo watangiye iki nimero yanjye kandi nimero igomba gutangwa kereka ari itegeko mu kigo rivuga ngo nta muntu ugomba gutanga nimero y'umukoresha wanjye nabwo bikaba ikibazo iyo ufite umukoresha w'imana nimero abari mikindi kibazo gikomeye cyane nabyo ni kibazo ntaguma mwisanzuye yego noneho rero ya 11 kubona cyangwa gutanga mu buryo butemewe amakuru y'akazi kwitumiza gukivuga cya 12 ni imyitwarire ishobora gushyira mu kaga ubuzima n'umutekano by'abandi mu kazi byo harimo uburangare bwinshi cyane umuntu akora ukabona ko iyo hari ibintu utazimya ibintu nk'uburayi niyo hano hari ibyuma imbere yanyuma n'ahangaha usanga rimwe na rimwe bitajimije bishobora gutuma hari umwotsi ucumba ibyo byose ni cya 13 ni ihohotera rishingiye ku gitsina mu kazi ihohotera rishingiye ku gitsina mu kazi bitandukanye no guhoza umuntu ku nkeke yego ubwo aho ngaho ngira ngo hazamo n'ikibazo cyo kumu chokoza kuba bamufata umushaka kumukoresha imibonano mu kazi hanyuma guha icya 14 ni uguhagarika imirimo mu buryo budakurikije amategeko ukabwira abantu ngo nayo bahagaritse kandi usanga umukoresha ati kuki yabwiye ngo bahagarare gukora mbonabonaga abantu mbona babishye yego kandi ku ruha bagira amasaha bakoreraho icya 15 rero ni ukwangiza ibikoresho by'akazi ku bushake biragoye gushinja umuntu ko yabyangije ku bushake abenshi bavuga ko byari accident yego iki kamera yakubita hasi nka ya muri mine ho habamo n'ibintu byinshi abantu bakoresha kiri gucika kikameneka ukabisobanura so umukozi wese urukoze igikorwa icyo ari cyo cyose mu bikorwa tumaze kuvuga hano haruguru abakozi ikosa rikomeye ituma habaho isezwa ry'amasezerano n'umurimo bakamusezerera nta ntaguza so rero hari ibindi bikorwa bifatwa nk'amakosa akomeye ni ingingo ya 3 hari no hari habuze ngo uburenganzira ikigo kigira cyo gushyiraho andi makosa yacyo iyi ni urutonde Minisiteri y'umurimo yateranyije yateganyije irishyiraho 15 twari tuyategereje kuko hashize igihe cyose cy'imyaka ingahe tuyategereje byari byarakomeye ubundi cyari habaga 3 mu gitego cya kera hanyuma rero ni ingingo ya 3 bitewe n'imiterere y'ikigo kandi bitabangamiye igisobanuro cy'ikosa rikomeye nk'uko biteganywa n'itegeko rigenga umurimo umukoresha ashobora kugenda urutonde rw'ibindi bikorwa cyangwa imyitwarire bifatwa nk'amakosa akomeye rwiyongera ku ruvuga mu ngingo ya 2 iyi bitumaze kuvugana hejuru kandi rukemezwa na minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze mbere y'uko rushyirwa mu bikorwa urwo rutonde
buri kigo kirukoze kigomba kubishyira kwa ministre akabishyiraho umukono akemeza ko nawe koko abona ko arama kuko ikitwa ikosa rikomeye ituma umukozi yirukanwa nta ntego z'amasaha 18 yego umukoresha wese kugira ngo atazafata ibintu yishaki akabishyiramo kugira ngo abone ko yirukana abantu agomba gukora urutonde rukagira kwa ministre w'umurimo abakoresha benshi nkeka ko icyo kintu kibanza batari banakize ntabwo bakize hari n'abatabyandika ukuntu birukana zangarira mu mutwe turi mu mutwe gusa ngo ndakwirukanye atakoze ikosa rikomeye sindikaye minero twebwe tubisangamo cyane barirukana cyane uwo ngo mutasangiye umaze gutiga samuntu arakwirukanye bigasaba rero ko byanze bikunze ibitari muri iyi ngingo twavuze haruguru bisaba kuhora bikoze umukoresha urutonde rw'amakosa akomeye yandi yo mu kigo ukaba wabibaza ministre akaba yaguha akabishyira akabiha umugisha urwo rutonde rugashyirwa mu mategeko ngengamikorere y'ikigo kandi rukamenyeshwa abakozi mu nyandiko mbere y'ishyirwa mu bikorwa ryabo urabikora ubundi ingingo y'ijana na rimwe y'itegeko ry'umurimo ivuga uburyo amategeko habaho amategeko yihariye y'ikigo ngengamikorere mu byita reglement d'ordre d'intérieur cyangwa se interne regulation mu cyongereza ayo mategeko dushyiraho y'ikigo mu mategeko y'ikigo yihariye hamwe ibintu byinshi cyane uko amafaranga asohoka uko abakozi bajya muri misiyo byose n'ubwoko bw'ibihano bibaho bw'amakosa n'ibihano bibamo cyagiye nabwiye mu ngingo ya 12 ubwoko bw'ibihano bikorwa ubwoko bw'ibihano bukorwa wayimene uko bahana umukozi mwanageze mu magambo mwanageze mu nyandiko kuguha iminsi 8 udakora no kuguha no kwirukana hari uburyo ikigo kivuga kiti twebwe hari ubwoko bw'amakosa ukora hano mu kigo cyacu ntuhanishwe kwihanangirizwa mu magambo ntuhanishwe kwihanangirizwa mu nyandiko bagahita basimbuka bati iki ngiki gihanishwa iminsi 8 udakora iki ngiki gihanishwa uhita wirukanwa noneho hari aho usanga bavuga bati gihanishwa gukatwa umushahara yego ibyo ntabwo bibaho niyo mpamvu bavuga bati amategeko yihariye y'ikigo mu ngingo y'ijana na rimwe agomba gukorwa hagati ya management ya komite y'ikigo n'abahagarariye sendika mu kigo bakicarana bakabyumvikanaho byarangira bakamenyesha umugenzi w'umurimo nawe akagira ate akabiha umugisha byarangira bakaza bakabikora iyo rero umukoresha yiherereye akandika ngo amategeko yihariye y'ikigo akayamanika ku taburo abakozi batabyiza hano baravuga bati rumenyeshwa abakozi mu nyandiko mbere y'ishyirwa mu bikorwa byarwo mbere yuko bya bintu bitangira no guhana bivuye ku mugezi w'umurimo aba inama y'abakozi bose ukabimenyesha amategeko yihariye y'ikigo byarangira bamara kuko yabamenyesha ukayamanika ahantu agomba kuba ari none umukozi wese akaba azi ngo hari amategeko ari ibikosa ikora sa nakora nkahanishwa iki ariko iyo ari ikosa uri gukora nka bya bindi byo muri seconde yo manika bakosa abanyeshuri Afrika birahangiye iyo ari ikosa rituma uhita wirukanwa babyita faute lourde rigomba kuba riri muri ayanga ya 15 twavuze itabi ryo bikaba arandi washyizeho ukaguhe nk'urugero mu ivuriro pirive ryigenga gutera umuntu urushinge nk'uruva ntuwisitirujugunya wenda ahantu habugenewe cyangwa se gushyiraho umuntu serumu ntujye kumuhindurira serumu n'urugero ku masaha yagenwe cyangwa se kwitaba telefone uri kumwe n'umurwayi n'urugero bishobora kwitwa faute lourde sibyo bitewe n'uko ni mu buganga hari ibindi amakosa ashobora gukorerwamo ataba muri Bralirwa yego hari amakosa yakorerwa ahandi ariko atakorerwa kwa muganga muri Bralirwa ushobora gusanga gushyira umusemburo muri ya mazi yabize urimo gukora byeri cyangwa ziriya nzoga zikorerwamo cyangwa fanta utabanje kubinyuza wenda muri mashini simbizi ukuntu bikora ariko hari amakosa ushobora gukora muri Bralirwa akitwa faute lourde ariko utabona wenda mu kwa muganga muri aha n'aha ngo buri kigo kigiye rero ayacyo muri mini ukavuga uti umuntu usiga atajimije imashini iyi ni izatuma wenda ejo bazayungurura we n'urugero so ayo rero makosa nayo akitwa ko ari amakosa akomeye mu kazi icyo gihe bikitwa ko ayo makosa
akomeye none ikigo kigashyiraho yacyo hari ibigoro bidasabwa n'itegeko gushyiraho none amategeko ngengamikorere urutonde rw'amakosa akomeye rumenyeshwa abakozi mu nyandiko mbere y'uko rutangira kubahirizwa hari ibigo bitajya bisabira n'ibyo so mushamake rero kugira ngo abantu batwumva mu byumve neza yego giye kubisubiramo amagambo nkane gusa itegeko ry'umurimo tugenderaho rishyashya ryo mu kwa munani 2018 n'itegeko nimero 1666 akarongo 08 kuko ni 3 z'ukwa munani 2018 rishyiraho rivuga ko ikosa riremereye mu kazi ryirukanirwa mu masaha 18 nta neguza uhereye igihe ikosa ryamenyekanye icyo nicyo bagomba kumenya bitandukanye no kuvuga ngo uhereye igihe ikosa ryakorewe byari biri mu ngingo mu itegeko rya 2009 icyo ni kimwe icya kabiri umuntu wakoze amakosa yandi atari amakosa akomeye biri mu ngingo ya 13 y'iryo tegeko ry'umurimo navugaga ahanishwa kwihanangirizwa mu magambo kwihanangirizwa mu nyandiko guhabwa iminsi 8 adakora kandi atazayihemerwa hanyuma kwirukanwa ibitandukanye n'ibyo tuvuze by'umugerekeye bihano bijya mu bihano bijyana n'amakosa 15 amaze kuvuga none ahangaha bita amakosa akomeye aremereye mu kazi ayo makosa aremereye mu kazi akaba nari maze kuvuga rya mbere n'ubujura rya kabiri n'uburiganya rya gatatu n'ukurwanira ku kazi rya kane n'ukunywera ibinyobwa bisindisha mu kazi rya gatanu n'uko uri mu kazi wasinze cyangwa wanyoye ibiyobyabwenge rya gatandatu n'ugukora inyandiko mpimbano rya karindwi ivangura ibyo aribyo byose byo mu kazi rya munani guhoza undi ku nkeke bifitanye isano na n'imibonano mpuzabitsina icya cyenda ni ugusaba gutanga cyangwa se kwakira ruswa cyangwa indonke icya cumi ni ukunyereza umutungo cumi na rimwe ni ukubona cyangwa gutanga mu buryo butemewe amakuru y'akazi y'ibanga icya cumi na kabiri ni imyitwarire ishobora gushyira mu kaga ubuzima n'umutekano by'abandi ku kazi icya cumi na gatatu ni ihohotera rishingiye ku gitsina mu kazi icya cumi na kane mu guhagarika imirimo mu buryo budakurikije amategeko cya cumi na gatanu mu kwangiza ibikoresho byo mu kazi ayo byitwa amakosa akomeye ku buryo uyakoze ahanirwa guhita aseswa amasezerano nta neguza mu gihe kitageze iminsi 18 uhereye igihe yamenyekanye bitandukana n'ukuntu kera byitwaga mu itegeko rya 2009 mu guhereye igihe ikosa ryakorewe nongere mbisubiremo abantu benshi munsi wa none baracyitiranya ngo ikosa rikomeye amasaha 18 yashize sinkirukanywe none kubeza mpamvu nimwirukana azajya guturega byarahindusanditsemo nko guhiriye igihe ikosa ryamenyekaniye ingingo ikurikiraho tumaze gusobanura muri kano kanya ni ingingo ya gatanu ho bavuga ko ikigo kitabona gifite andi makosa yitwa ko akomeye mu kigo cyayo bitewe n'imiterere y'ikigo kiyashyiraho ariko minisitiri ufite umurimo mu nshingano ze akabanza akabimenyeshwa akanabyemera mu nyandiko ikigo nanone nacyo kikajya gute kikabikorerwa mu nyandiko noneho minisitiri ufite mu nshingano ze nyine akaba akabanza akabibona mbere y'uko bishyirwa mu nyandiko ubwo icyo bita kuba akabanza akayibona ubwo n'ibyo akosoraho hanyuma ashyiraho na aviye ngo kuko mu bintu bita guhagarika umukozi kumwirukana kumuhana biteye impamvu kino kiganiro twakivuze ni uko abantu benshi birukanwa mu kajagari muri mine tuze mu bucukuzi twasanze abantu birukanwa mu kajagari uko umukoresha yabyutse niko yirukana umuntu ukeye gatoya bahita bamwirukana wagiye kwa muganga bamwirukanye hari amategeko agenga ukuntu wajya kwa muganga byose ngo kuko iyi ngingo nari mvuze niyo kugira ngo uko umuntu ava mu kazi ubushize twabonye uburyo umuntu avanwa mu kazi mu buryo bwemewe n'amategeko agahabwa ibyo agomba guhabwa bivuga mu ngingo ya 31 y'itegeko ibyo bita imperekeza iyo uvanwa mu kazi mu buryo budakurikije amategeko biri mu ngingo ya 33 uhabwa icyo bita indishyi ni ukuvuga ngo umukoresha udakurikije ibyo bintu navuze bibiri ari ya ngingo ya 43 y'ukuntu ugomba guhana umukozi ari iyi ngingo ivuga ibyaha biremereye mu kazi akaba atakoze kimwe muri byo ari ingingo ya gatanu ubwo uburenganzira nawe ushyiraho amategeko amakosa ubona aremereye mu kazi bikemezwa n'iminsi ifite umurimo mu nshingano ze ukaba utarabikoze igihe cyose uzasezerera umukozi wakoze ikosa
bitanyuze muri izo nzira gitwe ko abyo bita anifia dismissal n'uvuga ngo asezere mu kazi mu buryo bunyinyije n'amategeko bityo agomba guhabwa indishyi ivuga mu ngingo ya 3 y'itegeko ry'umurimo aho bavuga ko ugomba kumuha amezi hagati ya 3 na 6 iyo ataramara imyaka 10 mu kazi yamaze imyaka 10 mu kazi kujyana hejuru ukamuha hagati y'amezi 3 n'amezi 9 hariho n'ibindi byinshi bigenda bijyaho so ubwo tugiye mutugira abakoresha inama hakiri kare babimenye hanyuma yera akaba ari umwanya yo afite ibibazo bakaba tubaza nyeka ko abantu barasobanukiwe kuri iyo ngingo ko nange ndasobanukiwe cyane ubwo Trezor naza kubona aho ari telefone araza kutubwira 0786 6 3 5 0 3 ariko mushobora no kohereza ubutumwa munyuze kuri iyo nimero kuri WhatsApp hari ubwo mbona bwamaze kuhagera hari wabaje ngo sexual harassment ikozwe na boss nyirikigo bo bigenda gute ko ataza kwirukanwa bigenda bite sexual harassment ikozwe na boss nyirikigo wowe ufite ibimenyetso icyambere rwanza gukora cyambere ufite ibimenyetso usezera ku kazi itegeko rikugenera ibyo uhabwa bihwanye n'ibyo umuntu wirukanwe mu kazi arengana biri muri ya ngingo ya 3 maze kuvugana na ngaha hanyuma byarangira akabiguha ku neza hari igihe bosi ukunda icyubahiro akagira ati mbwira ngo ibyo ushaka ariko ntuzabivuge ufite ibimenyetso ukabona wasezera bosa ntabwo nibyo agomba kuguha uranamurega ushobora no kumurega mbere ukirimo uretse ko bitoroshye gukora ahantu uranganye na bosi gutyo ariko itegeko riha n'ibyaha n'abyaha mu Rwanda nanone sexual harassment irahanirwa ifite ibihano byayo ntateguye neza hano tumaze ifite ibisobanuro mu kibazo cy'umwana ibyaha bikorerwa abana yego ya ariko uwo mukoresha iyo usezeye wowe uvuze ko ukorerwa sexual harassment mu kazi uhabwa ibintu bihwanye n'ibyo wirukanwa arengana ahabwa bite nalo uyu mwara mwiriwe neza yego kiganza ndikati hagati yego ariko ibyo ari byose nabonaga ari amakosa akorwa mu kazi yego amakosa aremerewe mu kazi ashobora gutuma wirukanwa nta mperekeze ariko nanone ndakunze uwo nguwe nubwo wenda kiri hirya ya gatoya ariko ni mu buryo bw'abakozi yego umuntu yitwa umukozi ryari ni igihe afite kontara ni igihe nta kontara afite sinzi umukozi aba umukozi igihe kimwe kuko hari abantu baba ari abakozi b'abandi ariko nta makontara bafite hari ubwumvikane buri aho busanzwe buri vabo gusa sinzi rero uwo nguwo udafite kontara ko yaba yitwa umukozi ko je nawe hari ibyo yategeka yego aje agusubize uherereye witwa nde nde banitwa John ndi umutare aranje agusubize yego urakoze cyane Charles ni Charles bamutara Charles urakoze cyane mu itegeko ry'umurimo ritugenderaho rya ryo muri 2018 yego demo gukoresha ubu ngo muri kino gihe mu ngingo yazo ya 11 ariyo bita gukora amasezerano donc iyi ngingo ya 11 ivuga ubwoko bw'amasezerano ufite amasezerano yanditse ubye namahire inavuga ngo hari amasezerano atanditse nayo aremewe mu kazi yego bivuze ko umuntu ashobora kuba umukozi afite contrat cyangwa se atayifite ubwo abafite iyo mu magambo afite iyo mu magambo itanditse iyo rero umukozi yitwa umukozi ryari yitwa umukozi igihe cyose yamaze kumvikana n'umukoresha icyo azakora cyo ni icya mbere icya kabiri amafaranga azamuha icya gatatu n'uburyo azayamuhamo uburyo bwemewe n'amategeko agomba kuyamuhamo ni ukuyanyuza kuri banki uyu munsi wa none uretse na covid ariko leta y'u Rwanda irimo kuganaho umuntu atuma gukora amafaranga mu ntoki ngo rigo bayafatafata icya kabiri amasezerano agomba kuba yanditse cyangwa atanditse nuko byanditse mu itegeko iyo amasezerano ni muri matanditse ariko ari bwo muri mu gukoranamo ntagomba kurenza iminsi 90 bivuga ngo nyuma y'iminsi 90 umukoresha afite uburenganzira bwo umukozi ngo kutampa amasezerano yanditse kenshi kubera ko abakozi babuze akazi yego
akabona arimo kwihemberwa aricecekera. N'impamvu ibigo birimo sendika twebwe tuyabwira umukoresha ngo abakozi bose dore ingaya amasezerano twagukoreye tugufasha muri mining akira amasezerano abakozi mukorana amasezerano dore ingaya twanaye gukoreye turagufashije. Uko umukoresha utayatanze ni mamete atatu aba ari mu ikosa. Ubwo abyumve neza, iyo umuntu amaze amezi arenga atatu nta masezerano afite yanditse ashaka afite uburenganzira bwo kubwira boss ati nta masezerano cyane ushingiye kuri ingingo ya 11 y'itegeko ry'umurimo. Ikindi cya kabiri ari nabikora ku bwende banganye no kuba bazarushywa n'abakozi navunikanye kumujyana kwa muganga ni napfa sinzagira ibyo mbazwa agahisha ibimenyetso byose bishoboka. Ariko iyo ngingo irangiza ivuga ngo gihamya ya masezerano atanditse iyo ariyo yose kuri umukozi waho ngaho, gihamya yuko uri umukozi muri icyo kigo iyo yose iremewe. Gihamya ni iyihe? Ishobora kuba gitifu wa kubona ujya gukora aho ngaho, gitifu wa kagari cyangwa kuri umudugudu, ushobora kuba ari umuntu wacuruza ikigage cyangwa se ufite resitora mukajya kuryamo mukazishyura ukwezi gushize. Ishobora kuba abakozi bahagarariye abandi mu kazi bati umuntu yakoraga aha. Ishobora kuba sendika ye arimo to gihamya yose iremewe ku buryo umukoresha atabana wakwepera igihe cyose umukozi yitabye Imana cyangwa yakoze impanuka mu kazi, ugahita umwirukana kugira ngo utatanga ibyo itegeko rigusaba gutanga. Ngira ngo nizere ko asubijwe neza cyane. Ubwo niba hari ikindi kibazo yari afite bishamikiye ashobora kongera kuza kubaza. Hanyuma ati ngo umuntu ni gute yatandukanya amabanga y'akazi ndetse n'atari amabanga y'akazi, ko nshobora kuvuga ngo uhaniwe iby'amabanga y'akazi cyangwa se ntuye haniwe? Nibyo navugaga mu kanya. Ndibuka muri ikipe ya ikipe ya siporo bigeze guhagarika, ni muri sikora bigeze guhagarika umuntu bitewe n'uko yavuze ibyavugiwe mu nama abijyana hanze. Bavuga yuko yamenye amabanga y'akazi. Ubwo rero ni gute umuntu ashobora kumenya amabanga y'akazi n'atari amabanga y'akazi? Ubundi ikigo kigomba gushyiraho urutonde ibyo bita rw'ibyitwa amabanga y'akazi, cyangwa se rugashyiraho uburyo amabanga y'akazi yitwa amabanga y'akazi. Ndaguha nk'urugero, mwakoze inama y'ikigo, wenda mwemeje ko umukozi kanaka kanaka bazakorwaho iperereza muri mu nama ya management. Kanaka akekwaho ko ashobora kuba yakoze ibi n'ibi. Kwa mbere tusaba tumeho mu gitondo tubatunguye, dufungure ibiro byabo turebe tubasake, cyangwa dufungure muri mashine aduhe password turebemo hari ibintu ashobora kuba abitsemo yaduhisha. Mu mwanzuro w'iyo nama ntimuvuge muti ibi bintu bibaye ibanga ry'akazi, ntawe ugomba kubivuga. Mugomba kuvuga muti ibi bituvuze ibi bintu, ariko ibyo biranumvikana ko ari ibanga. Ariko urumva ikibazo udafite urutonde rw'amabanga y'akazi ni ikibazo nk'uko mukuru yabivugaga. Icya mbere cyo ni ibanga, ariko nanone hari umuntu ubwira undi ati witegure bagiye kuzagusaka. Ariko inama mwari murimo yavuze ko ari ibintu by'ibanga bakabishyira mu nyandiko mvugo mwese mu kontendensi. Ubundi ikigo tukibwira ngo inama yose mukoze ubu bibazaho no kuba umuco, ngira ngo inama ibayeho mu kuryo bita tendensi lisite mukaba mwari murimo abaje abitabiriye iyo nama noneho mukabishyiramo. Hari n'ibindi bintu bisanzwe byitwa bisanzwe byo biba biri otomatike, kuvuga konti z'ikigo n'urugero, kuvuga amafaranga ikigo gitunze, password y'ikigo, kuvuga amafaranga muyakura, umuterankunga yabateye inkunga, amafaranga yabazaniye, ibintu byose ndabara amabanga y'ikigo. Ariko kuvuga ngo bosi umudamu we ari muri Faisal yabyaye impanga cyangwa yabyaye umwana utegereje igihe byaje ngo byisa amabanga kumwe amabanga y'ikigo ngo ari ibintu nyine cyangwa se ngo bosi cyangwa se umukozi kanaka yaranguye muri weekend polisi yamufata afungiye kuri burigade twabigize ibanga ngo bitadusebereza ikigo, ubwo ubwo yivuze mu nyamabanga y'ikigo. Hari ibintu byinshi ikigo kigomba gushyiraho mu mategeko yihariye ibyo bita amabanga y'ikigo, kugira ngo umukozi amenye ibyo agomba kwirinda kuvuga n'ibyo agomba kutavuga. Ngira ngo ubwo nanone niba hari abantu bari kuri telefone Trezor araza kudufasha, turaza kubasha kubimenya. Hari undi wavuze ati mwadusubiramo itegeko rya 12 mukanari dusobanurire itegeko rya 12 muri ariya mategeko nyine, muri aya makosa nakubwo ni ikosa ntabwo ari itegeko. Nari nibajije ni ikosa rya 12 yashaka kuvuga ati mbonye yanditse ngo irya 12 muri dusubiyemo munari dusobanure neza. Ubwo ni icyaha, ni ikosa. Ingingo ya 10 ngo imyitwarire ishobora gushyira mu kaga ubuzima n'umutekano by'abandi mu kazi. Iyo hari ibikoresho, hari
hari ibintu ugomba ibyo bita gushyira mu kabuzima n'umutekano by'abandi mu kazi niba tuba mu nzu zibamo amashanyarazi hari ibintu bitena ro allo mwiriwe neza mwiriwe yego mwitwa nde mwerereye yego viateur hari ikibazo cyangwa igitekerezo ufite ku kiganiro cyacu Yego ariko wakwigirira nizere ko utari hafi ya televiziyo yawe ngaho tubwire noneho yego ngo turi kukumva neza ariko umva ico nkuyemo ari kuri ari ahantu uvugiye hegeranye na ntuza na televiziyo ngirango yego ariko twagusubiza icyo nkuyemo nuko ntago umukoresha akunda gushyira hagaragara ibyo bitamubanga y'akazi ndumva ari ibyo yashaka kuvuga yego nibyo yagiye ariko ndarimaze kubisobanura donc umukoresha agombye gushyira hagaragara ibyo bitamubanga y'akazi kuri ikitwa mabanga y'akazi Mano bakabasha kubimenya neza cyane. Ngira ngo twari tukiri ku warubaje ngo ingingo 12 imyitwarire ishobora gushyira mu kaga ubuzima n'umutekano by'abandi mu kazi. Tubirebera ahantu bitego n'ubwo kubwa kaza kare. Niba ariko muri rusange uvuga uti hari mashini ugomba kugenda izimye nimugoroba ugita zimye ishobora gutwika ibintu binibi kandi abantu bari mu kazi. Yego. Hari wenda ibintu nk'imirinda nkuba n'urugero abantu bakorera ku mashini ugasanga hari ibyo ugomba kuba warakoze hari ibintu mbese cyangwa iryo tegeko no mucukuzi ryakora cyane kuko ari umucukuzi ikosa rimwe ry'umuntu ushobora kuviramo abandi kuba umuntu ashobora nko guturitsa ibyo bita guturitsa intambi zawe ukaba utamenyeshera abantu bose yego umuntu akaza kujyamo nyuma cyangwa utashyizeho ikimenyetso cyerekana ko hano hantu hagiye guturika mu gihe ikimenyetso kiba gihari ntugomba kujya gute kuhanyura iyo ni imyitwarire mu kazi ituma urinda abandi bantu kugira ikibazo agira mu kazi bitewe n'aho ukorera bitewe n'ahantu ukorera n'icyo bita ngo iki kimenyetso gikozwe gishobora gutuma abantu bagira ibibazo mu kazi bakaba bakomereka bakaba bagira imyuka mibi bajyamo byose ari wowe ubiteye yego ewe kabitera rero urabihanirwa ngira ngo wenda ngiye nibariza ikibazo ko aya mategeko iriteka hose ako risa nkaho ari shyashya mwebwe nko muri sendika ya rewu ni iki muri gukora kugira ngo byaba ari abakozi ndetse n'abakoresha babashe kubimenyeshwa kugira ngo hatazagira umuntu utungurwa avuga ati nge ntabwo ibi narimbizi kuko itegeko iyo ryahageze byo abenshi ntibabariza ariko amategeko n'amategeko rirakurikizwa ariko yagiye usanga umuntu arenganye bikiri nuko ataranarinze urakoze icyo turimo turakora kimwe n'iki ngiki umukozi kuri televiziyo mu kiganiro yewe no kuri radiyo tujya kuvugiraho radiyo bita City Radio naho tujyayo hari abantu muri buri kigo dufitemo komite ya sendika ba perezida ba komite za sendika hari urubuga tuba duhuriyeho nabo tuba tubibanyuzamo tukabiboherereza umwaka ushize twafasha abakoresha bose dufatanyije na n'ikigo cy'igihugu cy'ubucukuzi RMB na n'ishyamo ry'abakoresha bita Rwanda Mining Association yego n'ikigo cya ITRI gikora tag z'amabuye muri buri ntara twagiye duhugura abantu iminsi birikurikiranye abakoresha bo muri iyo ntara no mu mahagarari y'abakozi ku itegeko ry'umurimo twarivuzeho by'ingenzi bigomba kuba bitaho duhozaho rero none guhamagara abantu bahagarariye abakozi buri mwanya tubereka muti ibintu mugomba kwisobanura ku kazi mukabyumva namwe ubwanyu ariko nanone ikindi dukora iyo umukoresha yakoze ikosa
agahano nk'umukozi mu buryo bunyije n'amategeko. Sendika rero icyo dukora turamwigira tumenya ko ibyo yakoze binyije n'amategeko tunamusaba kugarura umukozi mu kazi. Yego. Kubera ko itegeko iyi niyo dore ingingo inira kugonga ntabwo ari byiza ko ibintu bigenda bigeze. Ubwo rero igikurikiraho nuko umukoresha tubimwereka agabwa toke naribeshye nagarukiye mu kazi ahubwo muhanisha ibi n'ibi. Ariko turimo gukora kampanye nk'ingiye nini cyane tubisobanura ku mateleviziyo dukoresha amanama uko uyu munsi wa none bwo kubera covid biratuguye. Yego. Ariko tukoresha izindi nzira zitandukanye kuri social media no kuri za WhatsApp no kuri email tukabibohereza. Ndamereka ngushimire rero nyirango uno mwanya abantu banawumenyere ni ku isaha y'isaha 10 kugeza ku isaha y'isaha 11 ku cyumweru ni iwacu mu bucukuzi aho tuba turi kumwe na sendikare ubwo ibyo byose tuzongera no ku cyumweru gitaha amasaha nk'aya ngaya. Nta kibazo rwose ni byinshi ntabwo bizarangira. Yego bizarangira abantu buri kanya ndabizi byo bazanagusubiza inyuma bazanagusubiza kubaza ibyinshi. Reka rero mbashime mwese nshimire Jean Marie by'umwihariko ndetse na sendikare aba yaje ahagarariye ikiganiro nk'iki ngiki muzongera kugikurikirana ku cyumweru ku isaha y'isaha 10 kugeza ku isaha y'isaha 11 nta gucikwa. Ndashimira cyane Trezor wari ku buhanga bw'ibyuma. Nimero okay nta kibazo ushobora kubaha nimero ushobora kubona mirenge ni 0788 0843 abacukuzi bose bashobora kutubaza ibibazo nyuma tubihanga ngo dukorera Kimironko donc 0788 0843 niyo nimero mbonekaho. Hari n'indi yawe dukorana 0788 1058 0788 1058 1058 nayo n'indi mugenzi wanjye dukorana. Yego. Bayibonaho. Yego. Munakorera mukamukorera Kimironko ahahoze banki ya Kigali. Eh banki ya Bikaho yahoze munsi ya Gukirehe. Yego neza cyane. Ndabashimira rero cyane ngiye na Rikare Kayura ibiganiro bya BTN TV birakomeza nk'ibisanzwe ikiganiro nk'iki ngiki ni ku munsi wo ku kimwe ku isaha y'isaha 10 kugeza ku isaha y'isaha 11 mukomeze mugire ibihe byiza.